Hello, hello my fan, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza. Aha ni tubahaye ikaze kuri YouTube ya MB Media TV. Nk'uko mubibona, murabona nasuye abavandimwe banje, mbasanze muri ghetto. Ni abanyeshuri twiga muri kaminuza ya UTAB. Tugiye kurebera hamwe ibibazo dukunze guhura nabyo azi mu buzima tubayemo ku ishuri ndetse no muri sosiyete. Amazina yanjye nitwa Benjamin, ndi kumwe na Ndagijimana Lambert. na mugenzi wanjye wita Japhet Niyomwungeri. Okay, Japhet Niyomwungeri, urugendo rwawe ugiye gutangira utubwire urugendo rwawe kugira ngo wisange Igicumbi uvuye mu rugo, ego. Murakoze. Kwisanga Igicumbi ni ishuri rya kaminuza nk'ayandi mashuri. Mu rwego rwo kwisanga UTAB n'izindi ndimi mu busanzwe muri segonderi, n'izindi ndimi n'ubuvanganzo, Igiswahili n'Icyongereza. So kuza UTAB rero, UTAB ndayikunda, hari bakuru banjye bahize. Muri ibyo byose nibyo bintera motivation yo kuba naza nkiga mu bakuru banjye, nkaba nagira ubumenyi bundi nunguka, bityo bikazamfasha muri future yanjye. Ego, urakoze cyane kubwo utubwiye ibintu byatumye uza kwiga hano UTAB. Ni iyihe ntumbero wari ufite mbere y'uko uza UTAB, ndetse n'ubu ngubu ni iyihe ntego ufite wowe ubwawe ikaba igufitiye akamaro, ndetse ikaba ifitiye akamaro UTAB ndetse n'igihugu muri rusange? Urakoze. Nk'uko ubivuze, iyo umuntu yatangiye urugendo rw'ishuri akarucikiriza atarangije amashuri yari yarifuje kuva kera, birababaza. Ni muri urwo rwego nanjye narangije atandatu, nkavuga nti mbo ubwo HEC itabashije kuduha inguzanyo, reka nshake ubundi buryo nakomeza, ariko ishuri ntirihagarare. Niyo mpamvu naje hano hirya ya UTAB nkakomeza indimi zanjye. Muri urwo rwego nzikunda, niyo mpamvu nzikomeje hano hirya ya UTAB. Ego, murakoze. Lambert, niho tugezeho, ugiye kutubwira ukigera UTAB ni igiki cyagushimishije kurusha ibindi? Murakoze cyane. Amazina bayababwiye, ni Ndagijimana Lambert, mu rugo ni Nyagatare, ubwo ni naho kavukire. Nk'uko umuvandimwe abimbajije, ikintu cyanshimishije nkimara kugera kuri UTAB, University of Technology at Byumba, icyanshimishije yuko nasanze inshuti twiganye O level. Ikindi kintu cyanshimishije yuko nasanze ari kaminuza yubatse neza, itanga ubumenyi bufite ireme, ifite n'abayobozi beza, duhereza buri muntu wese accessibility yiwe, akayigendamo neza nta kibazo. Nicyo kintu cyanshimishije. Aha, mbere y'uko dukomeza, utubwiye ikintu cyagushimishije. Ni iki wabwira abandi, urundi rubyiruko, abandi bantu bakiri hanze batari baza muri kaminuza yacu ya UTAB? Ikintu nabwira urubyiruko cyangwa nkabashishikariza kujoininga UTAB, yuko ari kaminuza itanga ubumenyi buri ku rwego rwo hejuru. Ikindi cya kabiri, twigiramo indangagaciro za kinyarwanda, umuntu agakura agashimwa n'Imana ndetse n'abantu muri rusange. Ego, ni iyihe ntumbero, intego waba ufite wowe ubwawe, iyo ntego ikazagirira akamaro UTAB, ikagira ndetse na sosiyete turimo n'umuryango nyarwanda, sosiyete nyarwanda muri rusange? Impembero ngewe mfite ubwanjye, nkanayigira n'igihugu muri rusange ndetse n'abagituye, impembero ni imwe, yuko nk'iya faculté ngewe niga ya social work, urumva ko ari ibijyanye n'ubuyobozi, ubuyobozi bwiza bwegereye abaturage. Impembero ngewe mfite ni ukuzamuvamo umuyobozi mwiza, nkakorera igihugu muri rusange, nkakorera n'abaturarwanda, noneho tukabigisha n'uburyo bagomba kwiteza imbere n'uburyo bagomba gukora bakava mu bukene. Yego, murakoze. Tugaruke kwa Jafeti. Jafeti, watubwiye ko wiga uburezi. Ni iki wabwira bagenzi bawe batari baza mu burezi? Twese mu Rwanda cyangwa se ku isi hose ntabwo twakwiga uburezi. Buri wese ahubwo yiga ikintu bitewe n'impano ye, intumbero ye, icyo agamije mu gihe kizaza, icyo yumva n'icyo. yumva azamarira sosiyete. Naho kuvuga ko twese twakwiga indimi, ntabwo twese twakwiga indimi. Hagomba kuboneka abayobozi, hakaboneka abakanishi, hakaboneka ibisambo. So ibyo byose biratwigisha. Rero buri wese n'icyo ashoboye n'aho yisanga, short courses ya buri wese n'icyo ashoboye n'icyo akunda. Murakoze. Yego, ibyo waje wifuza byose muri RUTAB urabibona? Bo mu gihe kitari kirekire mazeyo ndabibona. Wowe urabibona? Nanjye ndabibona nk'uko mugenzi wanjye abivuze. Bimwe turabibona, ibindi bakatwitezeza ko mu gihe kitarambiranye Mbwire tugomba ko kubibona. wazana n'ubugari. Ok, sawa, ciao ciao. Ni ahangaha ikiganiro cyacu kigarukiye. Ndashimira wowe ugejeje muri uyu mwanya. Ego, urabona ko bahise bazana n'icyo kurya muri iyi videwo. Ndabashimiye cyane. Kora subscribe utarayikoze. Ego. Babyita urukundo. Ni urukundo baba bamfite, mba nabasuye muri gato.